mu gice cyatambutse twasize Jessie yaramaze gufatwa, navuga ngo Gael yaramaze kubwira Logan ko Jessie ari girlfriend we ndetse banakundana. Logan yaramaze kwigendera. Ese koko yarakomeje aragenda, anga yari yumanganyije arahaguma. Inkuru yacu reka tuyitangirire kuri abangabo bombe. Logan ahita agenda akinjira mu modoka ye agahera kakagenda. Mu kugenda Gael biramucanga, akabona wagira ngo birasa naho hari ikibazo kirimo. Arebana na Jessie akamubwira ati be, ko warebanaga ukuntu na Logan mwaba muziranye? Jessie araceceka. Gael ati nihaye igisubizo. Ahita amufata akaboko akamwinjiza mu modoka bagakurikira Logan. Nta kintu n'iki na kimwe aba ari kuvugana na Jessie. Logan we ahera kagataha akigira mu rugo, yicara mu sitting room arimo yibaza byinshi. Akavuga ati ariko se ubundi ni gute nisanze aha hantu? Ni gute nisanze ndi kwizera uyu mukobwa? Ubundi byaje ryari? Byaje bite kwisanga ndi kwizera Jessie kandi nari nzi neza kadashobotse? Kuva kera tukiri bato Jessie ntiyarashobotse. Naje kwisanga mukunda gute? Kuki nisanze naraguye mu binyoma bye? Ibi ni biki kandi? Noneho ndakora iki? Ko nari nsigaye mukunda cyane. Ndabihungira hehe? Akiri kwibaza ibyo byose, Gael na Jessie bahita binjira. Gael amufashe ukuboko. Logan ahita yikanga, kabwira kandi ko muje hano. Nari mbahaye umwanya ngo we na girlfriend wawe mube muri kuganira. Gael atoya, uburyo warebanyemo na Jessie hari ikindi kintu byanyeretse, hari ikindi kintu nasobanukiwe. Logan, njye nawe turi inshuti. Mu gihe gito tumaze tuziranye ntekereza ko mfata nk'umuvandimwe, kandi nanjye nuko. So mbwiza ukuri, wowe na Jessie muraziranye? Gael ati bro, ibyo wibyitaho twaba tuziranye nangwa se tutaziranye, icy'ingenzi nuko ari girlfriend wawe, ibindi don't care. Gael atoya, wivuga gutyo, wivuga ngo you don't care, even my don't care. Mbwiza ukuri ahubwo muraziranye? Gael ahita ahindukira akareba Jessie akamubwira ati ndagukunda pe n'umutima wanjye wose, ariko ndamutse nsanze bimwe Logan yavugaga ari wowe yavugaga, ntabwo nzi njye nawe icyadukiranura. Logan atari kose ko mbona ubirakariyemo. Okay, ukeneye kumenya iki? Gael ati nkeneye kumenya wowe na Jessie muraziranye, kuko ukuntu mwarebanye n'uburyo musa naho mwese mwatunguwe, hari ikintu kiri hagati yanyu mwembe. Logan ati Jessie twariganye mu secondary. Natunguwe no kumubona yarakuze, nta kindi. Gael ati winjijisha, wowe ubwawe wanyibwiriye ngo ndahisemo neza. Ntago wigeze umbwira ko tuziranye, nako ntago wigeze umbwira ko muziranye, kuko njyewe dusanzwe tuziranye. So none mbwira, hari ukundi kuntu mwaba muziranye kudasanzwe njyewe naba ntazi? Logan atari ko ushaka kumenya iki? Ushaka ko nkubwiza iki? Njyewe na Jessie
twariganye only rero nta kindi kintu kijya hagati kirimo hagati yanjye nawe ndetse nta n'ikindi kintu kijya mbere. Gayera ati wimbeshya, erega ndi kubibona no mu maso yawe. Logan ntago uzi kubeshya. Ahita ahindukira akareba Jesse akamubwira ati ariko se ubundi we wavuze wowe na Logan muraziranye? Mbwira. Jesse ati yego turaziranye. Muziranye hehe rero? Jesse ati tuziranye ku ishuri, twariganye, nanjye nibwo nakongera kumubona, nta nubwo namwibukaga. Rero namubonye ntangira gushaka ahantu twaba tuziranye, niyo mpamvu wabonaga namubonye nkikanga. Gayera ahita arakara akavuga ati bro, murambwiza ukuri nangwa? Mwembi ndabakunda, ariko nimukomeza kumbeshya ndahitamo kubareka mwembi. Gayera afata telefone ye akavuga ati ndahera kuri namba yawe Jesse, ndayiheraho nyisiba nanayibloka mukure mu buzima bwanjye burundu. Logan, nari maze kunezezwa nuko mfite inshuti byibura nshobora kuba naba ndi kumwe nayo nkumva ndi safe kandi nkumva ndatuje. Ariko bro, ahangaha nta tolerance irimo. Urambwiza ukuri nangwa nanjye nawe tubirangize. Logan ati njye ntago nifuza gutandukana nawe, waramfashije. Bo reka nkubwize ukuri, byose nabivugaga mu mitagihe kandi nabibonye kariya kanya. Uyu mukobwa ubona mu minsi yashize hari umuntu wamuhamagaye kuri telefone ariko umubaza ngo kuki yamuhamagaye inshuro nyinshi ntiyitabe, ariko umwita babe. Icyo gihe naramubajije arancabiranya, kuri namba ye handitseho mine crash. Ntabwo nari nzi ko asigaye unshitinga, ariko kuva uwo munsi nabaye nk'ubitekereza gusa ndabyirengagiza. Jyewe nari ndi mu rukundo na Jesse ndetse niteguraga no kujya kumwereka ababyeyi banjye. Urugendo rw'indege nasubitse rwari urwo kujya kuganira na mama ndetse na papa, nkababwira ko nyine mfite umukunzi, njye nawe tukaba twasezerana tukabana, akaba umugore wanjye. Njyewe nari nzi ko ari njye boyfriend we, ari nanjye njyenyine afite, nari nzi ko ari njye mukunzi we, ahubwo uburyo nje gusanga ari wowe mukunzi we nibyo bintunguye. Gayera areba Jesse akamubwira ati ibintu Logan ari kuvuga ni ukuri. Jesse araceceka akabura icyo avuga, biba byamushobeye, atangira gusaba imbabazi akababwira ati mumbabarire, ariko rwose ni ukuri mwese ndabakunda. Guhitamo byarananiye, mpitamo gukomeza kubakunda mwembi. Gayeri mu mujinya mwinshi ahita ahindukira kamukubita urushyi rwiza cyane. Jesse arazungerera agahita yitura hasi. Logan mu bwoba bwinshi ahita amwegera akamwegura akamubaza tumeze neza? Jesse ati yego. Logan ahita afata Gael akamubwira ati bro, niba ushaka no kumukubita nanga se mushaka gushwana, ndabinginze nimusohoke hano mujye gushwanira ahandi. Nyine ukuri yakubwiye ko adukunda twembi, yabuze amahitamo.
na kano kanya umubwiye ngo hitamo ntago yabona uwahitamo. So rero njye ndumva naguharira nkamukurekera njyewe nkabivamo, n'ubundi nabigiyemo ari uguhatiriza umutima wanjye. Gahera turi guhatiriza umutima wawe gute se kandi ntago wari ubirimo? Logan ati yego, njyewe navuye muri Canada nje gushaka umukobwa twakundanaga ari we Clenia, nje nsanga ngo ntago yaba akiriho, nasanze atakiriho, bambwiye ko yapfuye nubwo ntarabyizera. Niko guhura na Jesse yarankundaga tukiri abanyeshuri, birangira nyine nguye mu binyoma bye, nisanga ndi mu rukundo nawe. Gusa nari ntangiye kugenda mukunda ndetse cyane, ariko umukobwa uteye gutya, umukobwa utinyuka gutendeka, ntabwo njyewe naba nkimukunze. So rero bro, amahitamo n'ayawe, mukomezanye cyangwa se umureke. Tuve kuri abangaba bombi twigarukire kuri Clenia ageze mu rugo ari kumwe na Deborah. Asanga rwose Raoul na Carrie biteguye. Barabakira nk'ibisanzwe bakabaha karibu mu rugo. Deborah ubona yarakize ameze neza, asanga bamuteguriye n'icyumba agomba kujya araramo. Atangira kujya abaho ngaho mu rugo, aba kwa Mama Maria ndetse na Papa Lia bari kumwitaho. Clenia nawe atangira kugaruka mu kazi, kajya akora akazi ke neza kandi atuje. Ari nako acishamo akajya gusura Gwiza na Muneza ndetse na Mugisha, ndetse inshuro nyinshi akajyana na Lia. Rimwe na rimwe we na Lia bakarara kwa Gwiza na Muneza ndetse na Mugisha. Umunsi umwe rero baba bagiye kubasura, ndetse ubona bishimye bameze neza, bicaye rwose bari no gusangira. Gwiza abaza Clenia akamubwira ati muvande, umaze iminsi udusura ariko ugahita ugenda, yewe na murumuna wawe mwese mukajyana, gusa kuri iyi nshuro turifuza ko mwaza kurara, dukumbuye nanone guspendinga ijoro ryose turi kumwe namwe. Clenia ati ariko ntabwo twabiteguye, mwaretse tukazarara ubutaha. Muneza ati ibyo ntabwo wabitubwira. Ese muvande, ubona twe tuba tutagukeneye? Nangwa se muzatubwire tuzaze hariya natwe tubane namwe. Nabonye ababyeyi banyu ari imfura z'i Rwanda. Lia ati kandi koko Carrie na Raoul ntago babyanga, ubundi se babyanga gute? Lia ati rati yo idea ni sawa, ubundi mwazaje mukibera mu rugo, uzi ukuntu byaba ari sawa. Ariko reba ukuntu dadi yaba abyiruye, ibisore 3 n'abakobwa 2, mbega umuryango, byaba ari byiza. Clenia ati ibyo byadusaba kubanza kubibwira dadi ndetse na mama tukumva icyo babivugaho.
Riya ati Rahuru ndamuzi bana ntago yabyanga, ikindi kandi na Kari nawe yabyemera. Wabonye cya gihe se ubwo bazaga kudusura mu rugo Rahuru na Kari batarabishimiye barabakunze, ntekereza ko batabyanga. Clenia ati nimubanze musoze kwiga nzavugisha dadi ndetse na mama, niba mubishaka muze mube mu rugo, gusa ntabwo mwakabaye mugira ikibazo kuko n'ubundi ninjye ubishyurira inzu nkabashakira icyo kurya n'icyo kunywa byose mba nabikoze. Mugisha ati ariko ibyo ntabwo bihagije, twakabaye turi iruhande rwawe tukubona rimwe na rimwe kandi tuba dukeneye kukubona inshuro nyinshi. Ibyo dukorera nibyo turabishima ndetse turanabikunda pe, nta nubwo twabona icyo tukwitura gihwanye n'ibyo dukorera. Ariko muvande njye nsigaye numva naba ndi kumwe nawe, ibaze ko uva hano ugiye ngasigara numva narira mfite agahinda. Ugenda twumva tukigukumbuye kandi twumva tugishaka kuba turi kumwe nawe. Clenia ati ndabyumva kandi nanjye nuko, yewe nanjye mba numva naba ndi iruhande rwanyu, ariko akazi ngira nako ntabwo kaba kanyoroheye. Basi reka nzabashakira inzu iri hafi yo mu rugo, mujye muza mu rugo uko mubishaka. Riya ati ariko ufite ikihe kibazo? Njyewe ndaza kubwira Rahuru hazabareke baze mu rugo. Clenia ati ariko se waretse tukareka kugora ababyeyi? Riya ati uko si ukubagora yewe, nanjye mba nkeneye abantu tuzajya tuba turi kumwe. Clenia ati okay, ntacyo ndaza kuganiriza dadi ndetse na mama numva icyo babivugaho. Tuve kuri aba bombi twigarukire kuri Hamza, ari we mu rugo yicaye yiturije, ajya kubona akabona ko isharaje, ahita ahindukira akamureba akamubaza ati Kisha ugeze hano gute? Ninde uguhaye karibu iwanjye? Kisha ati se ni ngombwa ko bampereza karibu iwanjye nanjye? Ese ujya wibuka ko ahari iwanjye? Hamza ati wawe gute se? Iyi nzu narayiyubakiye, urabizi iyi nzu ntangira kuyubaka twari mu mushinga wo kubana, imaze kuzura urankatira, hashize iminsi urambwira ngo reka dutangire bundi bushya kugira ngo unanize imyaka yongereye 10. Iyi nzu nta natanu wigeze ushyiraho, none uhita iwawe gute? Ikibanza ni icyanjye, byose byanditse mu mazina yawe, none ni wawe gute? Kisha ati ni wanjye, kuko ni wanjye rwose, ni wawe w'umugabo wanjye kandi iby'umugabo wanjye nibyo byanjye, so rero ntago ngomba kubanza kwaka uburenganzira kandi nje wanjye. Hamza ati ariko ushobora kuba ufite ikibazo nkaba ntabizi. Ese ubundi uhera hehe unyita umugabo wawe? Njye nawe twaratandukanye, emera kandi wakire ko nahazaza njye nawe dufitanye, urahahise hanjye ndetse nanjye nkaba hahise hawe. Ndagira ngo nkumenyeshe ko mfite ubu nahazaza hanjye, ubu ni Clenia, ahazaza hanjye ni Clenia. Rero ndakwinginze genda gake. Kisha yegera Hamza akambwira ati ndakwinginze basi relax, tuza tuganire, ntago nje hano ngo dushwane, nje hano ngo tuganire, basi dufate n'umwanzuro, sibyo se be? Hamza ati Kisha uranzi kandi nanjye ndakuzi,
wambabariye ibyanjye nawe ko byarangiye tugasa n'abatandukanye burundu ukandeka ndetse koko wowe ukagira Imana we. Kisha ati Hamza, ntabwo nakureka, sinshobora kukureka, ese ubundi nahera he? Urabizi ndagukunda. Hamza ati ariko nanjye naragukundaga, byose ni wowe wabiteye, ni wowe uvuye mu buzima bwanjye, none kandi ubugarutsemo. Kisha waretse gutuma umutima wanjye utekereza byinshi, waretse gutuma mu mutwe wanjye byivanga. Mfite umukobwa dukundana kandi unkunda ndetse nanjye nkunda, sinifuza kumubabaza, rero ndakwinginze mbabarira pe. Kisha ati none se njye urashaka ko mbabara? Hamza ati sinshaka kubabara, ariko nanone geza aho ngaho, ndumva wakakira ko njye nawe twatandukanye. Kisha atangira no kurira, ahita afata akuma gato afite mu ipantaro akagashyira ku ijosi rye, akamubwira ati Hamza, jyewe nawe byararangiye, mbwira waranyanze burundu, ntagufite ntacyo naba mfite, udahari nanjye simpari, nta n'icyo ubuzima bwawe bumariye, ese ubundi nabaho gute nzi ko ntagifite urukundo rw'ubuzima bwanjye? Beta reka nipfire mve muri ubu buzima, njyewe reka niyice maze uzabeho wishimye n'uwo mukunzi wawe. Hamza ahita abwira Kisha akamubwira ati relax, tuza, wikigirira nabi, basi reka tuganire, reka ibi tubiganireho ariko ntiwitere icyuma. Kisha ati n'ubundi wamaze kumbwira ko ngomba kwakira ko twatandukanye, reka niyahure nipfire. Hamza atangira kumuturisha, akamwegera gake gake, akamwaka kakuma kugira ngo ataza kukitera, yarangiza akamufata mu nda amuturutse inyuma, akamubwira ati Kisha tuza, ndahari, ndi mu ruhande rwawe, wikigirira nabi, ngaho tuza. Kisha arahindukira akarebana na Hamza, aramwegera, bagatangira gusomana bombi. Tuve kuri Kisha ndetse na Hamza, twigarukire kuri Logan. Ibintu biba byamucanze byamushobeye, yicaye ubona adatuje. Akiri aho ngaho abona Jesse yinjiye. Logan ati ndarota, ntabwo amaso yanjye ari kureba neza. Jesse uje gukora iki hano? Ndakwinginze sohoka, mvira ahangaha. Jesse ati nje kugusaba imbabazi, mbabarira unyumve. Logan ati nta kintu nshaka kumva, sohoka genda, nuko warakoze, urukundo wambwiraga unkunda nararubonye, niba ari kuri ukunda nawe. Abantu bose babaye bakunda nkawe, nta muntu ahari wazigera ushaka, ndetse nta n'umwe wazigera yizera ko urukundo rubaho. Twajya duhora dufite ubwoba bw'uko urukundo ari ikinyoma. Logan ahita asohora Jesse, akamubwira ati genda, ntuzongere no kumvugisha, inzira zikwerekeza iwanjye uzibagirwe burundu. Jesse atari ko mbabarira, ndakwinginze nyumva bwa rimwe. Logan ati ngaho mbwira, nicyo ushaka kumbwira se?
niki wambwira utambwiye urya munsi tuve kuri abangaba bombi twigarukire mu rugo kwa Clenia haba hari ikirori bari gutegura ikirori ubona bari kwambika Clenia bamwitayeho Eliya azana akana kariya akamubwira ati muvande uyu munsi nuwawe ugomba kwambara neza ninjye ugomba kukwitaho Clenia ahita abaza Eliya akamubwira ati ariko kuva ejo ndi guhamagara Hamza atari kwitaba kandi urabizi ko muri iki kirori aribwo nagombaga kumupresenta umuryango nkabwira dadi na mama ko njye nawe dukundana yewe nari nasabye ko banategura intebe ebyiri ariko kuva ejo ntago ndi kumubona isimu yiri kunanira ndamuhamagara nicamo Eliya afata telefone ye agira ngo byibura ahamagare yahamagara nawe telefone nicemo Eliya ati none ubwo ntago yaba afite ikibazo Clenia ati nanjye ndumva mfite ubwoba ndi kwibaza n'ubwa mbere kuva namumenya byagenda gutya n'ubwa mbere kuva njye nawe twamenyana namubura kuri telefone Eliya ati none se njye kureba basi njye ndiwe ndebe ko ahari ari muzima Clenia ati amasaha yagiye sintekereza ko wajyayo kumureba ariko nataza arabamemukiye pe Clenia atangira no kugiramo ubwoba yibaza ibintu byinshi aba yibaza ikibazo Hamza yaba afite ariko byamushobeye ikirori kigera aho ngaho kigatangira aba ari ikirori cyo gushima Imana kubera ibyiza Clenia yaba amaze kugeraho ikirori rero kiba cyitabiriwe na benshi haba hari Medi na Ekim hari Gloria na Brian ndetse na Annette yewe haba hari Raoul ndetse na Kari n'inshuti zabo za hafi nazo ziba zihari bararya bakanywa bakenjoyinga bagera mu mwanya mwiza rero wo kwakira Raoul ngo abakirire Clenia Raoul arahaguruka aba yicaranye na Kari hirya yabo haba hicaye Deborah afata ijambo akavuga ati reka nshimire buri wese uri hano ndetse mbashimire kubwo kwitanga mukaza mu kirori cy'imfura yanjye Eliya ahita ahindukira akareba Raoul Raoul agaseka mu guseka ahita avuga ati mw'abantu mwe ngira hano umukobwa umenya azanyiyicira yarambwira ati mbere yo kujya ngira ikindi kintu mvuga njye mbanza muvuge hanyuma undi mukobwa wacu nako sheri mukuru yitwa Eliya buriya Eliya mureba hariya ngo niwe sheri mukuru muri uru rugo hagakurikiraho mama we ndetse na mukuru we Clenia buriya nari ntangiye kuvuga ntaramuvuga arandeba nibwira icyo gukora abari aho bose baraseka nawe uragakomeza kuvuga
avuga ati ndagira ngo nshime Imana iyo yabanye natwe mu myaka yose itambutse. Ndagira ngo nshime Imana yaduhaye umwana, namwita impano yaturutse kuri Rugabugaba byose nta kiguzi, kandi koko ni impano yigendera. Mba numva nshima kubera ko tumufite. Uyu mwana rwose waje mu buzima bwacu ni igitangaza cyaje kitugana muri uru rugo. Nishimwe dufite ku mutima. Ngiye gushima navuga byinshi, ariko reka mbanze muhe umwanya abanza agira icyo avuga. Crane yarahaguruka, abari aho ngaho bose bamureba bakabona ubwiza afite. Karina we ahita yikanga akabona Crane ye yahindutse. Abari aho ngaho batangira kujujura, kavuga ati nyabuneka kobwa kari mwiza ra. Karina we akavuga ati ariko se ko mbona Crane yabamuteye utu makeup bakamwitaho hakaba ari gusa nawe Deborah, urabona mudasa? Batangira kugenda bahuzahuza utuntu. Ati ngaho reba ariya maso, reba atari kuzi ko aribwo namwitegereza wa, ndabona muri gusa. Deborah ati si ubwiza nka buriya nabukore, inge urabona nasa n'uriya mukobwa wawe mwiza kuriya, reka reka ntibibaho. Kim nawe bari kubwira Meddy kamwata uyu mukobwa urabona adasa na Deborah ra. Meddy ati reka reka uyu ni mwiza kumurusha, urabona ubwiza buriya uyu mwana afite Deborah yabukura. Kim ati nyamara nge ndabona abaza. Crane arahaguruka agafata ijambo, mu gihe abandi baba bari kumwitegereza aribwo batangiye kumwitaho, bagatangira kubona asa na Deborah. Crane rero afata ijambo agatangira kuvuga inkuru y'ubuzima bwe. Aravuga ati mbere yuko nshima Imana reka mbanze mvuga inkuru y'ubuzima bwanjye, mvuge byinshi nanyuzemo, mvuge agahinda n'akababaro nahuye nako, natewe nuko mama yantaye, akavuga ko atigeze ankunda, yewe akajya kundagiza, agasiga avuze ngo bazavuge ko atakiriho. Ndagira ngo mwese mbasangize ubuzima bushaririye nanyuzemo mbere yuko mba uwo ndi uyu munsi. Nyuma nimara kuvuga inkuru yanjye, ndahera ko nshimira ababyeyi banjye ari bo Raoul na Carrie ndetse na murumuna wanjye Liam. Inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha. Crane agiye kuvuga inkuru y'ubuzima bwe, ese namara kuyivuga niki kiri bukurikire, ese biragenda gute, ese ahangaha haba ariho hagiye kuba ipfundo, bwaba aribwo ipfundo ryaba rigiye gupfunduka, byose bikajya ku mugaragaro, uyu munsi ukamubera ikiraro kimugeza ku babyeyi be. Ese navuga inkuru ye y'urukundo, aho Deborah arabasha kumenya ko ari umwana we, none se namara kubimenya niki kiri bukurikire? Ese Crane naramuka yisanze uwo yataye akajeho ibyo byose, uwo yavuje, uwo afata nka anti we, ari we mama w'umubyara mu nda, bizagenda gute? Dusize Jesse agiye kubwira Logan, ese nicyo agiye kumubwira? Yaba agiye kumusaba imbabazi? Ubundi se mubona zikwiye? Ese Logan ari mu mubabarire
nangwa ntari bumubabarire. Hamza bamushatse bamubuze, ese ubundi we ari he? Byagenze bite? Byose tuzabimenya mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa na Mbabazi Naguha, njyewe nitwa Atete, ninjye uyandika kandi ni nanjye uyibagezaho.